kirazira kubihira umukire n'isakisi n'isakiriregwa wa mukobwa niba uzi kubisha wikirirwa uhura umupatoro kimubuhira ibintu birahinduka umupatoro kimubuhira niyo yari yakwishyura yakwaka umupatoro kubiha n'umupatoro ntabwo njyewe nigeze mbindaye ubwo uzi ikintu nabaye imbobo byarangiye uwo muntu wari wanjyanye mwibye abantu batize cyane cyane niba abantu uzasanga basinda kiyede ugasanga umuntu ebana afite amafaranga pe ni umukire ariko asinda bugegera sikubona umuntu w'umukire wambaye ikote nyiri wambaye karuvati ariko uri mu kabari gutukana ngo gaswere usarama mwana ngo bimeze ngo bro ugasanga umuntu ebana afite amafaranga ari kugenda mu modoka nziza ariko mu mutwe ni ingegera usanga mu mutwe ni imbobo bashaka kugira inama abagore bakuna mujye mukuna neza imisundi yanyireshe mujye mukuna mwashyizeho metero ku misundi yose aho iva ikagera irasumbana mwumvise mwe abakobwa mwe cyangwa abagore yangiyeho ambaho yanga kumvaho yarambamuye kuba ubusugi butera umwaku umwaku ariko umugabo aranagusuzugura nubwo babesha ngo arakubaha mu by'ukuri impamvu uvuze ngo ubusugi butera umwaku umugabo aguca inyuma kuko ubutaranabimenyera none ni nko gufata umuntu wiriraga neza ukamuha kurya nabi nta mubyizi wari undimo njye sinari ndimo umubyizi yarakubitaga mbere akabona nta musaruro uri guhita winjira ngo agere iyo ashaka yumvaga mbishye none se tugira aryoha Kanyombya kuba adafite amenyo bimutera ipfunwe uzagende yagurisha nangwa nyokuru wawe nta menyo nkene nuvuga ngo nyoya ndakubwiye kugira ngo mbivuge ngo yego cyangwa oya gende yagurisha nangwa nyoko nangwa sokuru wawe wakusa amenyo nangwa nyirakuruza nawe ubundi oya nari ngubajije nta menyo nkeneye neza ariko ninde wakubwiye ko kuri Noheli byanze yuko ugomba kugura imyenda mishya yabikubwiriye he uwo mwiziza ko yari yavutse ntiyavukiye mu kirugu cy'inka wamenya baramufurebye ibiki kugira ngo imbe itamutsindamo ariko wowe ngo ni Noheli ugomba gutera mu mujyi rwagati katikati hari Nyarugenge muri komercial cyangwa se muri Mateusi cyangwa se mu yindi mijyi itandukanye ukirwa wateye icyugazi mu maduka umwaka urarangiye n'amazungu urarangiye mama ngo waguze agasambu agahima wahingishije hari agapfizi nibura waguze hari inkwavu woroye yege bwa bukobwa bwigize ubusongi uriya mwaka ushize ubu ngubu abana bari koga usibye kuzerera ukirirwa ubungana ku kadigi kameze nk'akabarwayi ba bwaki ni iki wava ngo wagezeho cyakoze ikintu wasevinze ni za videwo za wa muhanzi wo muri Mozambique waheneye mu bakwe umwe wanitse ubuzutu hanze Jori Mutesi mbega umubiri mwiza mbega Mutesi Jori umukora unamukoze ku biganza ashaka kugura hari ukuntu wiyenza ku muntu hari ukuntu ujya wiyenza ku muntu ushaka ukamwereka ariko utabishakaga ariko wabishakaga nakoze ku muboya aho se nari kwagera kari kwikanzu ngakira nakoze ku ntoki numva uburyo kino kiza Mutesi zinyerera mbega
none Umutesi Jolly ni mwiza kurenza ku mafoto iyo muri kumwe yo parufe y'ibihumbi 7 by'idolari ikanzu y'ibihumbi 15 ariko Umutesi Jo Imana ikunda abagabo. ndeba inyogosho ijyanye n'umutwe wanjye Mutabaruka ko wagira ngo yogoshwe n'ijyambiya. Yemwe aba yemwe Yego mwiriwe twiriwe se wa muntu we twiriwe gute ko nakwirirwa nako baduhaye kubyiriwe rego urugo rw'ahangaha wa muntu we rwasamye n'imifuka y'abakarani natwe turimo turashaka uburyo twaruvamo. komana ubu nta kintu muriho namwe habe n'icyo ubu ngubu nanjye ndimo ndatekereza ahantu naza kujya guteka umutwe nahabuze. Umva bitoroshye da Reka ntibizoroha Yo yabaye ikiya baramubwiye gushaka naga ari ibintu byo kwirukiragira ngo ni blague. None cyo nicyo kibazo. Ikibazo nuko umugabo bashakanye afite abandi bagore 3. Ubuzima butarimo indangamirwa kuri inzovu burashoboka. Oya. Mvuge yego iby'indangamirwa bitebinzaho. Yemishu yasabye umusi wa gicuro 700. Umukecuru w'abana 2 tureshya ngo ndashanga kuryamana nawe. Ngukira. Umuntu usurwa n'umukobwa hakagira ikiba bigakunda. Uriya muntu wirinze kugendera mu kigare yabohora igihugu. Nyine gufata umukobwa umukura muri salo mutwara mu cyumba Irene nibyo bintu bya mbere nabonye bigora kurusha imibare bro. Nyine uravuga ati se ngende ankurikire cyangwa mukurikire tujyane ndabanza mukoreho. Ningaragara ko musuzuguye ese ndamubwira ataramara byeri cyangwa bimubwira atarayikurikira. Aha none bikomera n'ikiri nyine hari no kwifotoza birakonta. Reba iyo moto gira neza udatsindwa ngo ni kadahumeka ndakurahiye. Iyo kadahumeka yagifata nk'ibogari gira gutya ibituza yenda nk'ibogari. Reka none cyo mbite ngo kuko uretse badasoza ingendo Bana kibazo nani kariso yambaye. Bindira. Okay. Ndazwi kwisi wose. Nawe ugize sawa bari. Muri make ugomba kwinjira ugatamenya ko uhageze. Bakabimenya nyine nkuko bagitojya ku ruhande ba Dorcas nyine babigenza. Ku rwego nk'urwo ba Dorcas wowe. Njewe se. Nyago ndarurenze. Egera herya so. Tatawe. Urabivugura bize. Ntore genda. Inuri. Abantu bakomeye baririmbye ni hehe. Nuko bangambaniye. Bande se. Aba batewe reka mbivuga. Kandeba igenza pfira. Tonda waje. Aho ya. Aho urabe. Senapfira rimwe n'agasuku. Ikintu wumva utababarira girlfriend wawe aramutse agukoreye muri mu relationship. Ikintu utababarira se njye bese. Nta na kimwe.
ari ikintu cy'ubugome ubona ari ubugome ariko kunti nyuma se ni ibisanzwe basanzwe babikora n'ubundi usanga ari impamvu yatumye bikora ariko abagabo muranatinyuka ibaze kujya mu mwobo utazi uticukuriye utazi aho ugera utazi n'ikintu mwahurira urumva mudashirika ubwoba ubwo se uzagira umunwa kugeza rya muratinyuka mushirika ubute niyo mpamvu iyo batumije igisirikare haba hagomba kuza abagabo bagore bakaza nyuma nuko babonye ko nta bwoba muvuga n'umugore yakwizezaga aguhanagurira inkweto agukuramo inkweto hari igihe bigera akakubwira ati zikuremo byikorera buriya hari ukuntu umugore nyine cyakiri muri mu kwa buki bigishyushye banagukubita keya zidasanzwe ariko mugenda bamuranige zigenda zigabanya ukuri kuzireba hari n'igihe umubwira ati nzanira inkweto ati wagiye kuzizanira se amazi muri dushe yakubwira gute ati wowe nta ntoki ufite se aho kugira ngo ushake umugore umwe nyuma narangiza azaba indaya no kubyara umwana umwe w'ikinege nyuma akazaba imbwa wahitamo iki ikibazo ko numva gikazira ushaka kugira ngo umwana wanjye rero azabe imbwa nashobora ngatunga nyina w'indaya niba washwanye n'umuntu umukozi wawe my dear niba mwiyunze murongorane niba mwiyunze murongorane niba mwiyunze ntimurongorane menya ko bitashize uraba rutashenge ufite indoro nziza utereka amaso uraba barandi none ubu nawe ba makwini ba delphina ba ivete n'abantu bunange naje nanjye kurya abagabo buriya ukuntu umumotari aba akutwaye agakubita mu gakuku gake agahita awusogeza imbere cyose ahita acyumva mu mugongo kimubambye ariko nzovu nk'ubu bantu wenda bagukunda umuntu ugeze guha amafaranga menshi yaguhaye angahe yampaye 511 wayakoresheje iki no mu diaspora wayakoresheje iki nakoze akantu bita kujoyinga nasangiyemo ni wagize gute kujoyinga kuby'ubuzima kujoyinga si uno kuby'ubuzima ugafata amafaranga ukayatapfuna mu minsi 3 ine 5 yarashize nzovu inkoko mu gifaransa bayita ngo iki rokoke wowe bayita ngo iki nta gifaransa nzi mu cyongereza inkoko bayita ngo iki ni puri ni pure mu cyongereza ni kitchen chicken ni ukurya inkoko
aba bose ureba hano uyu ni igisambo yarafunzwe niyo yarafungwa sindafungwa na rimwe. wowe utafunzwe wowe narimo tubwira ikintu wagezeho njyewe uyu mwaka oya igihe cyose ibintu nagezeho ntabwo nyinyonga igare me. Shalom ibyishimo byanjye biba ku bagore. Abagore ni indabyo Imana yaduhaye. buriya ngiye sinshobora kubaho ntafite umugore. iyo ntafite umugore ndwara malariya.